Nongeye kubasuhuza rero abakunzi ba Junior TV Show. Reka rero dusuhuze mwebwe muherereye hirya no hino mu mpande zigize igihugu cyacu, aho nta handi, amajyepfo, amajyaruguru, burasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo, tutibagiwe n'abahakurya y'amazi muri Amerika ndetse no muri Canada, badahwema kutwereka ko badukurikiye umunsi ku wundi. Mbere y'uko dukomeza rero, ndagusaba wowe urimo kureba Junior TV Show ukanda subscribe, ugakanda ku nzogera ubundi kugira ngo notification y'ibyo dukoze byose ibashe kukugeraho kandi ku gihe. Nshuti yanjye, ndagusaba gukora share kugira ngo iki kiganiro kigere ahantu hose mu buryo bw'icyo twavuze kibashe gukemuka mu buryo bwa vuba. Icyo tuvugaho igihe cyose kiba giteye impungenge, niyo mpamvu tukivugaho kugira ngo wowe nanjye dufatanye mu buryo bwo kugikemura ubundi ibintu bigende neza. Iyi ni Junior TV Show. Uyu munsi rero ndajya nkubwire ko ikiganiro cyacu mu by'ukuri turi bwibandeho, turaza kwibanda ku banyeshuri. Impamvu tuvuga abanyeshuri, iyo tugenda mu mujyi wa Kigali umunsi ku wundi, tugenda tubona ibibazo bigiye biri hirya no hino ku bana b'abanyeshuri mu gihe bahagaze hirya no hino mu gihe cyo kujya ku ishuri cyangwa se mu gihe cyo gutaha. By'umwihariko turagira ngo tuvugire bamwe mu bana bataha amasaha y'umugoroba, kugira ngo kibura harebwe icyakorwa gutyo abana bazaze bataha neza bagere mu rugo kandi kare. Ndaza gutanga urugero. Umwana niba bimenyerewe yuko ataha isaha 11 akaza akajya ku cyapa akaba yahava saa yine saa tanu. By'umwihariko impungenge ziri ku bana b'abakobwa. Umwana w'umukobwa ashobora gutekereza akavuga ati mama amenyereye yuko nta saa tanu cyangwa se ntaha saa sita z'ijoro, bitewe n'uko minisi za transport ziba zabaye ikibazo ku mugoroba mu mujyi wa Kigali. Ibyo bikaba byahereza umwana w'umukobwa kuba yafata moto umuhungu yamwishyuriye akaba yamusanga, agafata cya gihe cyose akakispendinga ari wabo w'uwo muhungu, agataha isaha ine nk'umwana uvuye ku ishuri. Kandi mu by'ukuri yavuye ku ishuri ariko kubera uburyo bw'imigendere umuhanda utageze neza, yabonye icyuho cyo kugira ngo abashe kubona uko ajya gusura wa musore. Aho rero niho bagenda bahura n'ibibazo bigiye bitandukanye, kwandura indwara zigiye zitandukanye zandurira mu mibonano mpuzabitsina cyangwa se bagaterwa inda z'indaro, inda zitateganyijwe. Nyamara umubyeyi yaba yishyuye Minervare, byakoze ibishoboka byose kugira ngo umwana ajye ku ishuri, ariko ntibikunde kubera ko mu by'ukuri hari ibintu byinshi, hari challenge nyinshi zitigeze zigaragazwa umwana yahuye nazo, bituma yijandika mu busambanyi hirya no hino. Abana iyo ugenda uzenguruka mu mujyi wa Kigali usanga isaha isaha 11 murabizi ko tuba dufite umuvundo cyangwa se jam ikabije mu mihanda yose y'umujyi wa Kigali. Mu by'ukuri aho ngaho usanga abana ari ikivurure gihagaze mu cyapa, mu by'ukuri nta cyizere bafite yuko bari butahe kubera ko bategereje bisi ariko batazi igihe iri buzire. Bisi zituruka mu mujyi wa Kigali akenshi ndafata kuri linye ya peyaje, nafata na linye Kimicanga ujya Kimironko, Remera n'ahandi. Aho haba hari abana kandi mu by'ukuri mu masaha y'umugoroba bisi ziragenda zagera mu mujyi muri park, ugasanga harimo abana imirongo yagiye imirongo yabaye miremire cyane cyane ku buryo bisi igeramo igapakira abantu igaca hahantu yuzuye, ntitware umwana n'umwe kandi bahagaze ku cyapa. Abana bakaguma mu cyapa amasaha arenga ane kandi bavuye ku ishuri saa 11. Ndatanga urugero nko ku bana ba Lycée Kigali, iyo bavuye ku ishuri bajya guhagarara mu cyapa. Iyo bahagaze saa 11 mu cyapa, saa moya ukahaca urababona, saa mbiri ukahaca ukababona, isaa tatu ukahaca ukababona, ndetse ye ni saa yine ukahaca ukababona. Bivuze iki? Bisi zituruka mu mujyi zikaza zuzuye, zaza zuzuye abana bakabura uko bagira bate bataha. Kandi mu by'ukuri abo bana baba bakeneye ibintu byinshi byo gukora mu rugo. Tuzi neza ko iyo umwana atashye mu masaha y'umugoroba akamara kwitera utuzi, nta kindi aba agomba gukora, aba agomba gusubira mu masomo ye. Ese ayo masomo azayasubira mate mu gihe atashye isaa yine? Azagera mu rugo isaa yine ananiwe kandi akeneye kugenda mu gitondo cyakara asubira ku ishuri? Mu by'ukuri ntacyo azakora, azaryama mu gitondo bucye akara basubire ku ishuri. Ese nkatwe abarezi bareberera abo bana,
amusaruro duteze muri ba bana tuzabona gute mugiye batabasha gusubiramo ibyo bize rero niyo mpamvu tuba twazanye iki kiganiro ka Junior TV Show kugira ngo ubyukuri ukireba ucyumva yanarize nawe ashakishe abinwa ya Rwanda abo bana bajya ubu buryo bagenda bagere mu rugo basubire mu masomo ubundi iyo tubatezemo tuzabibona nk'abana b'abanyarwanda abana bo kuri Lycée de Kigali mu byukuri baraza bagaparika hariya bagahagara rwose ukabona nta kizere cyo gutaha bafite kubera bazi neza ko bisi kubageraho biri buze kuba ari ikibazo. Njyewe rero nk'umunyamakuru nagize bamwe nganira nabo mbasaba mbabaza ese ni iki gishobora gukora kugira ngo ibintu bikemuke, baravuga ngo bidukundiye tukabona byibura bisi gaturuka mu mujyi ikaza yagenewe abo banyeshuri ikaza nk'iyo yaza saa 12 n'igice ariko ikaza nta muntu n'umwe ifite nibura ikadukura ku muhanda byajya bituma tugera mu rugo kare tukabasha gusubiramo amasomo yacu. Rero ndasaba ko abantu babishinzwe abantu bashinzwe transport mu mujyi wa Kigali mu byo kuri ko bashobora kureba iki kibazo bagafasha bari abana bakajya bohereza bisi ikava muri gare ikaza nta muntu ifite byibura n'icyifuzo ikaza nta bantu ifite nibura igapakira abana bose ituri imwe yabatwara bose abana bakagira mu rugo kare bakabasha kwiga ubundi umusaruro tubatezemo tukabasha kubona. Mu byukuri yaba ari ababyeyi yaba ari abarezi yaba ari abayobozi yaba buri muntu wese abigiremo uruhare gusharinga videos noneho urebe ko ibintu bitazakemuka kandi abana umusaruro tubatezeho wa buri munsi ukabasha kuboneka. Mu by'ukuri ababyeyi birirwa biyumva kuya hirya no hino bari mu kazi kadashira kugira ngo abana babo bige bazaza n'umusaruro w'ejo hazaza, ariko mu by'ukuri umwana agataha yatsinzwe cyangwa agataha yabuze amanota. Mu by'ukuri kwiga biba byiza iyo umwana asubiyemo ukamenya kurusha, ariko mu gihe nta mwanya wo gusubiramo afite byagenda gute? Rero reka dufatanye abo bana bashakirwe uburyo bazaza bataha mu by'ukuri mu rwego rwo kugera mu rugo kare aho kugera mu rugo isaha ine z'ijoro. Ababyeyi nabo bagera mu rugo batinze kubera uburyo bwa transport mu by'ukuri kiri ikibazo kubera ikibazo cya mutiyaje iri mu mujyi wa Kigali. Rero reka dusabe ababishinzwe bazabirebe rirarebe ukuntu bari abana byibura bajya bareba isaha imwe yo kubakura ku muhanda bagere mu rugo. Rero ibyo bizadufasha mu by'ukuri kwirinda bya bindi byose twatangiyeho tuvuga amakosa amwe n'amwe ubuzererezi kubunga by'abana bacu b'abanyeshuri mu gihe babonye barusahura munduru tuzi neza ko babonye muri icyo cyumba akavuga ati vayo uraza gutaha isaha imwe kuko amenyereye neza ko ariyo saha akunda gutaha, nta kibazo ngwino uraza gutaha isaha imwe akamutegera moto mu by'ukuri amuboneyeho kubera umwana yabuze uko ataha. Ababyeyi duhangane n'iki kibazo abana bagere mu rugo amahoro kandi bige kandi batsinde, muzi neza ko abana ari u Rwanda rw'ejo kandi umusaruro tubatezeho n'uzazamura iki gihugu bazakomerezaho abandi bageze bakomeje kuba ku Rwanda rwiza Kigali ikeye n'ibindi. Rero mubyeyi wabakezaga iki kiganiro yose basabye lifuti ibanyuraho. Nihe mpamvu basaba lifuti? Mu by'ukuri ntabwo bakaba bayisaba kubera ko baba bafite amatiki wabo babahaye bakaba bataha, gusa barwana bareba ko babona ayo mahirwe kugira ngo babone lifuti batahe babashe kugera mu rugo kare ubundi basubire masomo mu by'ukuri bazabashe gutsinda amasomo yabo kandi neza. Rero bariya abantu bose mu by'ukuri nawe nk'umubyeyi nawe nk'umuntu ufite iyo modoka uriya mwana sinumva ko yagusaba lifuti ukamucaho ugakomeza ukagenda. Byimajine nawe uri muri bisi cyangwa se uri mu modoka umuntu yaguhaye lifuti utashye ukabona umwana wawe arimo arasaba imodoka lifuti yarangiza akagenda atamutwara birababaza.
kwaza mucho kuri nini bafite mutima ture bicho mucho kuri na bakabu baba bashaka uko baba bafite amatike yabo aho bafite ibintu ikibazo cy'imodoka za nimugoroba. Reka rero mbashimire mwebwe mwakomeje gukurikira ikiganiro Junior TV Show, muzakomeza kugikurikira kuri Junior TV Show, mu byukuri muzagisharinge hirya no hino bari abana basha kubona ubuvugizi bajye babona ko buri mondo kimwe ibasha kubacyura baze mu muhanda baje mu basha kugeraho kandi ku gihe. Mbaye mbashimiye kandi aho muherereye hose Imana igikomeza kubana namwe, nanjye zakomeza kugenda mbagezaho bimwe na bimwe bizadufasha guhindura sosiyete yacu nyarwanda. U Rwanda rwacu ruzahora ari rwiza biciye kuri njyewe nawe. Murakoze, mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza.